Yes, bite mumeze mute. Okay. Sasa ndashaka kubwira ikintu kimwe Irene. Ndashaka kubwira kabisa thank you so much kuba waratumye tumenya Vestina na Dorcas. Mvuze ngo Dorcas. Dorcas, sibyo ra? Sinzi ukuntu yiyita cyangwa arisoma ariko ubundi ni Vestina na Dorcas. Dorcas cyangwa se Okay, Vestine na Dorcas. Yarakoze cyane Irene gutuma tubamenya kuko impano nka zingizi ziba zikenewe abantu nka Irene cyangwa se n'abandi bakunda gufasha abantu bafite impano nka zira zidasanzwe mukabafasha kabisa gutera imbere no gutuma community zacu zibamenya amahanga akabamenya igihugu kikabamenya bagatera imbere bakava kuba impano zabo zishe mu ngo zikagera ku rwego rw'igihugu ndetse no mu rwego mpuzamahanga. Antuka, thank you so much. Much respect, man. Aha wakoze kera twabitaga ngo ni umuti ubu sizi slang musigaye mukoresha mu Rwanda ariko ni ibyo kabisa. Aka ni akazi wakoze hanyuma ka Dorcas na Vestine namwe niba munyumva mukomereze aho ngaho mukorane na Irene mukorane na management nabo yarahise ashinga M Irene Entertainment promotion ka simbyibuka ariko ni muri ibyo ngibyo. Ikintu kiriho ni uko mugomba gukorana mukumvikana mukazavamo abantu bakomeye kuko mufite amahirwe agera hafi 98% ku ijana kuzavamo abahanzi bakomeye cyangwa se ibyamamare bikomeye muri muzika nyarwanda. Ndabibifurije kandi mugende mukomere mukomere pe. Muzika yanyu ni danje njyewe amaboko aramanitse ngiye gukira akarimbo kanyu mitena nizamukira cyane itambikire nicireho. Kandi ku batarakabona kamaze kugira view nyinshi cyane mu gihe kingana ingahera n'iminsi hafi ingahe itandatu cy'umweru ifite views zihagije kabisa zigaragaza uburyo n'indirimbo abantu bayakiriye ni ikintu cyiza cyane. Mukomereza aho rero ku batarayibona namwe mwajya kuyishaka kuri YouTube yitwa Nahawe Ijambo ya Vestine na Dorcas. Iri no kuri YouTube channel yitwa Vestine and Dorcas. So ubwo rero mwagenda mukayireba mukayumva ni akarimbo keza cyane. Kimwe mu bintu nakundiye iyo ndirimbo cyane kidasanzwe ni uburyo bano bakobwa bafite amajwi meza cyane ari natural amajwi aryoshye uko ari babiri. Ikindi kintu ntari nzi ntabwo nari nzi ko bavukana ni n'abavukanye na bana bavuka ku babyeyi bamwe papa mama. Ni ikindi kintu namenye nyuma urumva ko ni ikintu cyiza cyane kuba ushobora kugira abana bafite impano zimeze gutya. Ikindi nabakundiye rero ni uburyo no muri video clip ba acting bafite talent zikaze uburyo bakina bari so emotional muri video clip ndetse ukabona ko ibintu bakina babirimo ntabwo ubona ko ari ibintu byo kwigira cyangwa iki. Ni ikintu cyiza rero kubona umuntu ufite impano zose icyo bita full package. Kubona full package ni ibintu bigize niyo mpamvu navuze Irene Antoki ni sure deal hope ugomba kuba hafi ukagumya kubafasha n'abandi babishoboye bose bakazagufasha ku buryo aba bana bazagera kure hashoboka. Atiromo bafite lyrics nziza cyane zitusha imitima y'abantu benshi. Ubwo icyo nababwira nuko indirimbo mujya kuyishaka nababwiye ko iri kuri YouTube channel yitwa Vestine and Dorcas. Indirimbo yitwa Nahawe Ijambo. Yes, muryoherwe mubashyigikire unge ntago yana ndindiriye kumva indirimbo yindi yabo nzumva kabisa. Amashyushyu ni menshi cyane. Sawa, Imana ibarinde mwese.